Nizeye ko umeze neza cyane ahantu hose uri udukurikira uhererije turizera ko umeze neza cyane. Ndagushuhuje wowe uri mu Rwanda, uri mu Burundi, muri East Africa muri rusange, muri Afrika by'umwihariko abari hirya y'amazi magari, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Canada, hari abari mu Bubiligi, hari abari ahantu hose mugiye mutandukanye muri za Mexique, hose Netherlands, iyo mugenda mudukurikira cyangwa se mukurikira inkuru zacu tugenda tubibona umunsi ku munsi, kandi ibitekerezo mugenda muduha ku nkuru zacu zike zitandukanye tugenda tukugezaho day by day kabisa, ibintu tugenda twishimira cyane. Reka nkurarikire, niba utarakanda subscribe ukande subscribe kugira ngo nitujye dukire inkuru y'ugenda zibona umunsi ku munsi. Nibagirwe nako kantu k'inzogera kari ku ruhande kugira ngo nitujye dushyiraho inkuru nyine bari gahunda nyine kugira ngo ujye uzibona kabisa muri top suggestions, kuko ni inkuru zikorewe ubucukumbuzi tugenda tukugezaho umunsi ku munsi, ndetse n'ama updates agenda akugezaho cyangwa se agenda asohoka day by day. Nitwa Shadow, ni Shadow 250 TV, musanzwe bimenyereye cyane televiziyo kugezaho amakuru acukumbuye, amakuru utasanga ku zindi televiziyo. Nakubwiye ko course the number one online TV that possesses solidity cocoa in journalism profession. So udukurikire rero ngayo nguko ugiye guseka cyane kabisa, sinavuga ko ari uguseka ahubwo n'ibyishimo biruze kuza kuba byagusaga kubera iyi nkuru ngiye kuba nakugezaho, inkuru utasanga ahandi. Kuri ubu ngubu turi ku itariki ya kane ukwezi kwa gatandatu 2021 ubukwe bwabaye ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa gatanu mu kwezi gushize, of course umwaka murawuzi ni 2021. Nakubwiye ko ari ubukwe bwabaye kuri iyi tariki, ubukwe bukitabirwa n'ibyamare bigiye bitandukanye, harimo nka King James ni umwe mu bari bari muri buriya bukwe, akaza The Ben nawe ni umwe mu bari bari hariya muri buriya bukwe, n'ibindi byamari bigiye bitandukanye, harimo Kate Kavuyo nawe yari arimo ahangaha, akaza Shafi bamuzi cyane, umunyamuziki abahara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse n'abandi agiye kuvuga uko bwitabiriwe abo mu muryango benshi cyane mu buriya munya Ethiopia, akazi imimefera buramuzi cyane kabisa, umugore wa Medi, ni benshi bitabiriye ubu bukwe mu muryango wa Medi, ababyeyi be bari bagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika barangije bitabira buriya bukwe. Abantu bukwe bwagenze neza cyane, ndetse bwabereye mu dukoryo twinshi tugiye dutandukanye nagiye kugezaho mbere yaho. Hari ibintu byagiye bivugwa, nabikugejeje kuri iyi channel, ibintu byinshi cyane byagiye bivuga, bakavuga bati Medi ndetse na Mimi bagiye bakundana cyane, bakagaragaza urukundo bitewe na videos nyinshi wagiye ubona kuri Instagram yabo, ndetse no kuri social media platforms zabo zigiye zitandukanye, ugasanga bagenda bagaragaza ko bakundana atari bimwe byanyu. Ndabizi ko ari bamwe muri bo muranyumva, ndazi ko ari bamwe mwe mwese murimo muragenda buranyumva kabisa inkundo zabananiye, ugasanga bamwe bibereye abasingo, ugasanga bamwe byaranze bakavuga bati si by'abashere ni biki, hari n'abavuga bati ni ugusambana gusa ubundi ibintu bikaba byarangira, nibyo ngomba kuba nakora kabisa, ugasanga abantu banabavuga bati ibintu bize bite. Ariko kuri ubu ngubu nyine kapo yabaye intangarugero, aho kuri iyi tariki ya 22 z'ukwezi kwa gatanu 2021 bagize gutya, bakaba basezerana ibintu bakaba babishyira hanze. Kuri ubu ngure nkuzaniye amakuru, hari ibintu byinshi byagiye bivugwa mbere y'ubukwe bwa Medi ndetse na Mimi, ngo Medi yagiye iwabo mu rugo kwa Mimi asura ababyeyi be, ubwo hari muri context nyine yo kuba yakwerekanwa n'uyu mukunzi w'ababyeyi be, nyine bakaba bamumenya, aravuga ati bano bakagenda bavuga bati ababyeyi ba Mimi ni ukuvuga ngo basabye Medi kuba yafata umukobwa wabo neza, bakavuga bati n'ubundi ni icyamamare, akenshi bakagiranya bakavuga bati ibyamamare ubusanga bifite abantu benshi bagiye batandukanye, ugasanga abakobwa bakunda cyane
kavuga bati bagahangayika mu muryango wa Mimi kavuga bati se Medi ntabwo azatubabariza umukobwa byabaye kenshi cyane aho ibyabari byagiye bitandukana cyane byagiye bikundana ugasanga urugero nka Diamond Platinum ugasanga arongoye umugore Zari ugasanga nyuma y'imyaka ibiri cyangwa se itanu ibintu birarangiye ugasanga abonye undi mukobwa twavuga Tanasha n'abandi bantu babwe Maseputu ugasanga nyine ibintu bigenda birangira akavuga bati ibintu ntabwo ari fresh cyane ugasanga nyine ku muryango wabo arahangayitse cyane se Medi ntabwo azatubabariza umwana bizagenda bite se ugasanga nyine imbere yaho babanje guhangayika bakavuga bati nyamaze umuyu muhungu Medi cyangwa se Ngabo Medard Jobert bakabona ari umusore witonda cyane ibintu ntabwo ashobora kubikora bityo baba bamugirira icyizere cyo kuba bamuha umukobwa wabo gusa ni ibintu byari bikomeye cyane muziko fakti ya mbere Medi ubundi yatangaje ko kugira ngo yegukane uyu mukobwa mbere yigeze kugera mu bitangazamakuru ebana natangaza aravuga ati rwose ibintu ntabwo bimeze fresh cyane ati umukobwa ntabwo aranyemerera urukundo gusa kugira ngo nyine azarunyemerere bisaba nyine kuhozaho nyine urumva gutereta urumva no guhozaho nyine kugira ngo umukobwa abe yagira gutya nyine abe yava mu bye ubundi abe yamukunda hanyuma Medi akabazwa cyane kuri uyu mukobwa Mimi icyo gihe ubwo ndavuga batarashakana nyine abantu bakivuga ngo urukundo rw'iki nibwo nyuma yaho umukobwa yaje kwisanga mu rukundo hanyuma awe kwikontrola none biramunanira arangije akajya ajya ku ma social media nawe agakubita ati love my life n'ibiki ndibuka bwa mbere ntabwo ari Medi watubwiye ngo uyu ni umukunzi wanjye umukobwa niwe wagize gutya umusore akigira isabukuru arangije ajyaho ati eba nakubita ibintu bigiye bitandukanye kabisa byerekana urukundo n'imitima myinshi cyane ati my ingabo ati my wife my life my love ntagiye kuvugishwa mumbabarire hanyuma ibintu bikagenda bimera neza cyane ngango ko tugeze nyuma yaho ubwo bukwe burabaye buratashye kuri itariki ya 22 2021 ukwezi kwa gatandatu hanyuma ngira ngo ubukwe bwagaragayemo kabisa abastari bagiye batandukanye nabikubwiye tugitangira hanyuma nyuma yaho noneho ukwezi kwa buki nyuma ya 2022 izo kwezi kwa gatanu ukwezi gushize kabisa ubwo nugwera ku itariki ya 23 nibwo mwagiye mubona ibintu bigiye bitandukanye Medi ndetse na Mimi bari mu kwa buki abenshi bakavuga ngo abantu bashobora kuba bari gushutinga video abantu bakabyibaza bakavuga bati kuko hari indirimbo Medi abigaragara ko ari hafi gusohora yitwa Queen of Sheba aririmba uyu mugore wiwe yanaririmbye mu bukwe ibintu byari byiza cyane kabisa ubukwe bwari bwitabiriwe neza cyane ubona ko abantu bari barimo bakeye noneho nujya ahantu yakoreye my friends uyu muhungu afite amafaranga we mbega amafaranga we yewe intebe golden ibirahuri golden ahantu yakoreye ameza golden ariko urabyumva zahabu ninkubwira ngo zahabu intebe zisize zahabu ibirahuri everything there really expensive buri kintu cyari hariya cyari gihenze wabyanga utabyemera nibwo bwa mbere wowe uri kureba inkuru ubonye ubukwe bw'umunyarwanda ukoze ubukwe bumeze gutya buri ahantu hahenze gutya hanyuma akavuga ngo the benise bizagenda gute yasigiwe umukoro karagaciye mureka twingarukire mbavanga muto tuntu nyine kugira ngo nawe muze kuza kubitekerezaho umusore wanyu mwumva ukuntu arenze hanyuma nyuma yaho uyu musore bivugwa ko yagiye gusura n'ubundi iwabo w'uyu mukobwa n'ubundi muri Ethiopia barangije barabonana
baraganira bisanzwe, baraganira bati ubukwe bwagenze neza, ibintu byari fresh cyane, arabashimira cyane kandi abasezeranya ko nyine uyu mukobwa bamuhaye rwose nk'uko yabyemeye igihe bajyaga mu rusengero basezerana muri reception. Urukundo berekanye avuga ko ari umusore utigeze ajarajara mu bintu by'abakobwa, kavuga batumu kobwa wanyu rwose nzamufata neza ntacyo azigira. Bati mutezere kuzahangayika, ati ndabiza abastari bagenda babahangayikira bakavuga bati bakundwa n'abakobwa benshi cyane, ugasanga benshi babishora ebana nyine bashaka kuba ishyira mu mutego, ariko we agize gutya nyine aba yakwihangarisha, aravuga ati rwose muhumure babyeyi, muhumure ntabwo mukobwa wanyu nzamubabaza, ibintu bizagenda neza. Hanyuma ukwezi kwa buki kura passing n'abantu bagaragaza ko kuri ubu ngubu ukwezi bari hari noneho bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, gusa ntabwo mana batipe narabakunze cyane, Medina aramukunze cyane kuva kera namufana, noneho akibona umukunzi we mimi bitewe na karakteri ziwe yagendaga avuga ati ngiyewe nakunze uyu mukobwa kubera gutya. Ni umukobwa ubona ko ubuzima bwe abkeepinga private, ntago ari nka bya bikobwa usanga byasamye ugasanga umukobwa afite imyaka 16 17 niwe uri kugenda kuri Instagram amaguru umukondo hejuru ibibuno yakize kuri za Instagram ya kumwabaye mute, ugasanga ni umukobwa mu bukobwa bw'amafoto yose yagiye agaragaza uko yarezwe, ubona ko ari umukobwa warezwe wize, nta nubwo akunda gushyira ubuzima bwe ku karubanda. Nakubwo ugasanga imyaka 20 nturagira guto, utangiye kwanika inda hanze, utangiye kugira guto urakiga segonde, basi wabanje ukarangiza kubona gushyira ubwo buzima ubwo busa bwawe ku mbuga nkoranyambaga. Ugasanga rero bakavuga bati rwose wa musore we niba uri muri nyuma uzashaka umukobwa, umukobwa udashyira ubuzima bwe ku karubanda, ugasanga nyeze hose ariye voka ashyizeho avoka, ugasanga ariye ikiraha ashyizeho arafotoye imihanda everywhere she is, people ought to know that shizia agasanga nyine ashaka kumenyekanisha ko niba yageze ku kivu abantu bagomba kubimenya. That one like rekantange nk'urugero, niba wenda ageze ku kivu bagomba kumenya ko Sandra yageze ku kivu, bagomba kumenya ko Clara yageze ku kivu. Ntabwo ndi kumenshoninga amazina mw'abantu ndi no kuvugana n'ubwo mbazi, ndi kutanga urugero. Ugasanga rero uyu mukobwa ni umuntu ibyo bintu byo kuba yakururana n'ibikini, unarebye inshuti ze noneho zari zamwambara ubona ko ari abakobwa beza cyane, nabo basa nk'aho bari mu kigero kimwe. Umukobwa ufite imyaka 31 angana na Medi, niba ari 31 niba ari n'ibiri gusa, bimwe mu binyamakuru byinshi byagiye byandika ko Medi ndetse na Mimi bangana mu myaka, kavuga ati byabyaye ibintu byiza cyane, abantu bakishima cyane, ibintu bya refresh cyane. Uyu mukobwa rero bakavuga bati mu muryango w'uyu mukobwa bakavuga bati Medi tuguhaye umukobwa mwiza, aritonda yararezwe umusore rwose, niba aryo ubwo muri Ethiopia barakora bakako nzabaza we kuko ubusanga imico y'ibihugu igiye itandukanye, ariko ubanza dawari darubanza ari ni rusange hari simbizi gusa byashoboka. Hanyuma bishobora kuba byatandukanira nyine mu buryo babikora, gusa Medi akigerayo nyuma y'ubukwe nyine nayo nayo amwe mu magambo ebana ati rwose uzadufatira umukobwa neza, umukobwa aritonda, ndetse na zimwe mu nshuti z'uyu mukobwa ndetse n'inshuti z'umuryango w'uyu mukobwa bakavuga bati ibintu ni neza cyane. Mbega urugwiro rwabaye ubwo ababyeyi ba Medi bahuraga n'ababyeyi ba Mimi, byari ibintu byiza cyane, ngira ngo ni ibintu mwibuka cyane. N'ubundi uyu mukobwa ajya gusura iwabo wa ba Medi Remera rwose bamwakiranye urugwiro, baravuga bati mbega umwana mwiza, bati Medi ni ukuri ntabwo kuba yatoranya Mimi ntabwo yahubutse, yatoranyije umwana mwiza cyane.
hanyuma ngo nguko kugenda bamuhangayikira bakavuga batese ko ari umustari nabwo se bizagira gutya ngo abe yagira bimwe abastari bakora ugasanga urabanye bamaze kubyarana abana banga ugasanga ngo nabwo bumvikanye bitewe n'ibikobwa biba bigira ako subundo uyu mwana wa mwanga nguko ndetse no mu muryango waba Medina bakavuga bati muhumura umukobwa wanyu tuzamufata neza nta kibazo wazigerageza igira kurungu burero umukobwa ubu ngubu batuye muri leta zunze ubumwe za Amerika ese ubu ngubu ayo ni amarira we ubusubu meda zongera kugaruka kwavuga ngo umugore se umugore ngo urahuga nyine ebana ngo ubuhuze ngo birenze ku buryo ngo kubona kanya ngo urakora nk'ibi bintu ngo biba bikaze gusa reka twizere ko Medi nyine azagaruka bya bitaramo na za ndirimbo tuzakomeza tugenda tuzibona umunsi ku munsi musore mwiza cyane wagiye ushimisha cyangwa se wagiye ukora abantu ku mitima abantu bagiye batandukanye mu buryo bw'urukundo kuko n'izo ndirimbo akunda kwibandaho hanyuma abantu bakagenda kumukunda muri ubwo buryo aza guhura na mwaka w'2017 ngaye nguko mbifurije urugo ruhire reka tubifurize urugo ruhire andika aho ngaho muri comment ubundi tubifurize urugo ruhire kabisa barakoze cyane hanyuma reka nkwifurize kugira ubuzima bwiza ubuzima butekanye ubuzima buzira umuze ngiye ndabakunda musanzwe mubizi cyane nitwa Shadini Shadu 250 TV hanyuma niba utarakanze subscribe wakanda subscribe ubundi nyine ukagira gutyo ukinjira mu muryango mugari w'abantu bakurikira inkuru zacu umunsi ku munsi kandi nako kantu k'inzogera nyine nitujya duhita tunagaho inkuru ujye ugenda uzibona umunsi ku munsi hanyuma njyewe ndabakunda cyane ukuri witeka kandi akomeza abarinde kandi ubahe amagara mazima ukomeze wirinde coronavirusi wambara agapfukamunwa neza ukaraba intoki n'amazi meza n'isabune uhana intera ya metero cyangwa se irenze mwirinde kwica amabwiriza yo rwose kurwanya icyorezo cya COVID-19 ndabakunda ntabwo nshaka ko mbabura n'ibikine none ntibaze kuba wakora ibirori bitemewe kujya kwipimisha 40,000 mbese amafaranga ntiyabuze niyo mpamvu romba kundi ibintu byo gukora expenses usanga ziri ari necessary ariyo mpamvu nyine mba nkurarikira ngo ukomeze wirinde coronavirus kugira ngo dukomeze duhashye kino cyorezo kandi tuzagitsinda ba Medi bakomeze baduhe ibirori ba The Ben ba Emmy ba Bruce Melody Band ariko mbega ibirori dukumbuye we reka ndeke kugutinza kuko hari ibindi ugiye gukora cyangwa se hari izindi nkuru zaza bagenzi banjye ugiye kumva hanyuma reka nkwifurize kugira ibihe byiza iki nakubwira ukore subscribe niba utarayikoze kuri channel ya Medi kuko ari hafi kwa uploadinga video y'ubukwe my friends iyi video nuyiciko se uzabarizwa he hanyuma njyewe ndabakunda cyane witeka akomeza abahe amagara mazima ciao.